baba we subaye ikibundi shabyihorere we ntabwo uzi byabaye ufite ikihe kibazo wakintu uzi ko mama we yapfuye guki ahubwo tugenda wirukanka va tugenda ariko ngiye gucanga ngiye gutabaza abandi bantu wowe komeza ugende urebe ibyo ari byo ariko shaho ndaguhamije we cha iki nicyo kinyoma kwisi kibaho kabisa harya ngagiye kuza uyu munsi ni umunsi wo kubeshya aho ndamubeshya koko ndamubeshya maze ndebe uko nabyitwaramo n'ukuntu nabigenza akibaze mubeshye bikamviramo ibindi ako ni umunsi wo kubeshya ndabizi neza ndaba ndebe ukuntu ari bubyifatemo cyakoze ndi bumuke ndamukubita ikinyoma ku buryo ntabwo yabyumva sawa ubwo katinze kuza baby. Não vai nada para mudar o pessoas. Não vai nem para mudar o pessoas. Não vai ser pouco no mês. Já gente precisa de trabalho. Eu não morri nesse dia. Não vou nem com uma maneira já. Se tiver. Não maneira não. Isso vou tirar da companhia. Não vou nem com Hanya bang banana bile, tino banana bile ni. Mali ukundana nawe. Ntabwo yishaka ngiye gukundana nawe. Ntabwo yishaka gukundana nawe. Oya. Njera wonka gukundana nawe, ndetse gukundana nawe ni itegeko. Ntabwo njye nakundana nawe ntabwo. Ngiye kukwica we ngiye kukwica. Reka mubwire we. Umbwire iki uko? Reka mubwire. Waretse nkamubwira. Reka tubireka nk'uko wabivuze. Oya ntabwo twabireka. Nakubeshyaga we yaswe. Zuko wamufashe se. Iwe warumvishe we. Oya umutsima itariki yo kubeshya ubundi banaje kujya. Yaswe. Izo ko wamufashe. Usenda n'ishungu wari kubaho. Nawe ikibireka. Unoze imikino ni ngiye wayizanye. Uzi ko nta plug njye. Shashe kuza ugoza amanyici. Mama niki mwana we isure muzima ndi muzima nese ari kwasize ndwaye cyagihungu none wandi bukicano turi buhurire kirambeshye ngo wapfuye wiki ngo wapfuye ubu nje niruka umutima utandi modere nibyo naye nahashye nabitaye mu nzira narume cyane ibyo warose hoya mpuye na Burina arambwira ati uzi ibintu bya n'ubwoba bwinshi nyine ubona ko ari ibyanyaga arambwira ngo wapfuye nanjye mbadakiriye hirya ariko rwabo rwigeze urubeshyi we ningifata hano tubwongera guhurira ntabwo ubanyishe ndi muzima nje ntarwiyambitse naye ngiye no kuvunika nikubise hasi none se kibondo cya ibyo nagutumye biri hehe nabijugunya nyine barambwiye ngo wapfuye mitambijugunya nzi kubagaho nje uri warangije guhaha amafaranga yose wayamaze byose naye narangije envelope najugunye nyine nari uriya mwana yanyishe ndi muzima muzihe mpamvu ko ngiye mbabara ujye kumva ndakwinginze mbabara njye ujye kumunyereka avuga ukuntu anyica ndi muzima n'ibyo ari wahashya biri mbabarira uze tugende oya tugende rwose ibintu ntabwo natunganya
kingura ugende unyereke kariya kabwa ahantu kari. Madari none se mbona uri muri kapu bite byawe ndagiye sanze se w'umwana ubukene njyewe ntabwo nawuvaho. none se madari ubukene bwatuma ugenda koko sanze se w'umwana ubukene ntabwo nabasha kububamo. usanze nde se w'umwana ntabwo ndi kumva icyo kintu uri kuvuga neza kuko va mu oya nzira banza unsobanurire neza sanze se w'umwana uyu mwana ni nde se ntabwo ari njye ntabwo ari wowe saraje ahubwo va ntabwo byumvikana na rimwe n'aka na gato uyu mwana ntabwo ari uwanjye uraje ubimenye neza. Tugende unyereke we yampaye. Ni sawa. Niko sha. Bite byawe? Ni byiza. Kwa mbeshye ngo mama ngo yapfuye. Abase ntago mamuzi n'umunsi turiho. Umunsi w'ibiki? Ese ntabwo uzi ko uyu munsi ari tariki ya mbere z'ukwa kane. Umuntu ungana nanjye w'umukecuru ukamubeshyira. Abase Mumfatire mwere. Niho wanjye agira. Shari, ndabona yana. Zana ngo twaje tugende. Kimuba muri mu bundi. Ni ibiki wowe? Uyu ni we se w'umwana. Sheri wawe ni uwe, ni uwuhe? Ni uyu nguyu. Uyu ni sheri wawe? Dore ni umwana wawe. Umugore wanjye ni sheri wawe wowe? Gwiki bimenya se? Asiko muri kutamahana. Acha ibiki? Ubundi sha wari wakubitwa kwiminsi. Wari wakubitwa ubwo ndi gato. Ngemeze. Nzimwemeze ko wari wakubitwa n'umugabo utari sha. Soni. Semana umwana kwirwana utica. Uticana. Kino kigore Ubukene uzire n'amahane ureke kwirwana. Tone nza ngemeze ko njya kubite mujyane kanareba. Mwakabyara n'uyu mugore. ubundi ubu n'abantu barahaguruka. Ese ko burujana kubita umugore wawe ufite n'ikibazo wowe. Mwabe reka mbabwize ukuri. Reka nkubwize ukuri. Ndagukubitana n'uyu mugore. Nasoni. Fatana mwica rwose. Muhazi. Fatana mwica. Ubundi nk'uyu mugore. Murekure mubwize ukuri. None ngo turange. Murekure mubwize ukuri. Ukuri kwiki kaka umuntu akwiye kugasiga. Ubu nagukoma. Ukubita nde? Nagukubita inkuru Iki ni igishyitsi se cyane igiti uraba uri gukura amaseri. Siko burya ugira amahane narindi kukubera. Ceceka. Nibawe ko uyu munsi ari itariki ya mbere y'ukwaka. Wambona. Ubu wambona. Yari yunutse sera yaranyishe. Wari wishe umuntu. None se Urabona tuvuga ko umwana atari uwanjye. Ukanzaniraho iby'amatariki. Ntabwo wari ubi. Ajya tukubeshye wana. Nta mutima mubi. Ako gusa warunyishe kabisa. Murampe mukiye. Yaragukuyemo iyo ko. Murampe mukiye. Ukoko kwabaye nk'umuvunde kubera kuguka. Umva murampe mukiye. Mwiriwe neza. Ndabona mwitabiriye muri iyi nama. Sasa rero mbanje kubashimira ko mwitabiriye. Ubwitabire bwanyu buri ku kigero cyo hejuru ugereranyije n'indi minsi. Rero njyewe mudugudu mfite inama napanze ko turi buganireho, mfite ingingo z'ingenzi kandi murabizi ko tuba tugomba gukora inama tukiga ku bintu biba bishobora kubangamira sosiyete nyarwanda. Rero hari ikintu kimaze iminsi mu bantu ndetse nanjye naracyumvisheho numva si ikintu cyiza nyine kandi gishobora kuba cyakangiza sosiyete nyarwanda cyane cyane nko mu mudugudu wanjye, bikaba ngombwa ko hariho abagirwaho ingaruka n'icyo kintu. Murabona ko twe turi ku itariki
yo mu kwa kane hari itariki bajya bavuga ngo yo kubeshya ngo ya mbere z'ukwa kane ngo barabeshya ngo kubeshya biba byemewe. Sasa ndagira ngo mbabwire ngo icyo kintu cyo kubeshya ku itariki ya mbere z'ukwa kane ni ibinyoma, ntabwo icyo kintu kibaho, kubera ko iyo kibayeho kigiraho ingaruka kuri bamwe ndetse hafi ya bose bagirwaho ingaruka n'icyo kintu. Kandi n'ubu ngubu nkeka ko byaba hari abo byabayeho bakaba barabeshywe. Ese muri mwe hari umuntu waba waragizweho ingaruka n'icyo kintu? Yego. Ngiye rwose muyobozi ndahari, murakoze kumpa ijambo. Njyewe uriya muhungu ngo ni Buri yanyishe ndi muzima, abeshya umwana wanjye namutumye guhaha, namuhaye 6,000 ngo agende ahaha ibintu byinshi, aramubeshya ngo napfuye. Umwana bita mu isoko, abandi barabyijyanira aza ari kurira. Ubwo urumva byangizeho ingaruka, amafaranga yanjye narayabuze, umwana wanjye yari yahahamutse hafi no kumujyana kwa muganga Indera nuko. Urumva byatugizeho ingaruka. Reba umushesha kangunga ndagutya kugira ngo ambeshere ko napfuye ndi muzima. Mumumbarize icyabimuteye rwose. Wimbeshyera. Murakoze. Wimbeshyera. Simwumva ko ibya bindi navugaga? Wewe uzarambeshyera. Ibya bindi navugaga. Oya, Bruno bucecetse. Murumva bya bindi navugaga? Rwose ibyo bintu natekerezaga ko hari umuntu bishobora kugiraho ingaruka. Nk'uko nabitekerezaga bigatuma mpanga ino nama, urumva ko hari umubyeyi byabayeho. Rero Bruno, kubera iki wabashije kuba wabeshya icyo kintu bigatuma n'uwo wabeshye ati ibyo yaravuye guhaha? Kubera iki wabisobanura? Ako rwose ngiye muyobozi, rwose rero ngiye mbabwije ukuri, nta mubyeyi ibintu avuze ngiye ntago mbizi, ntabyo nigeze mvuga. Arambeshya rwose pe, arambeshye. Hanyuma ngiye umwana wawe nta nubwo nanamuzi. Nta mwana wabeshye? Nta mwana ngiye nigeze mbeshya, arambeshya rwose, ntabyo nigeze. Ushize umwaka washize yarabidukoze. Noneho ni imico ye. Urumva umwana wanjye arahari nguriya nawe yabivuga. Yanabeshya ntanasiga. Aho se ngiye ndi kwibaza ubundi. Muyobo uyu mubyeyi kumbwira ngo umwana we n'uyuguye, kandi uyu mwana n'ubwa mbere mubonye. Nese ubu ngubu namwese duhuri. N'ubwa mbere mbonye duhura mvuye guhaha mfite mvirope kaza ukambwira ngo mama yapfuye, ngahita nyijugunya aho turi. Twagera mu nzira ugahita unambwira ngo ugiye guhuruza abandi ngo tujye kumutabara, ntabwo unyibuka. Reka ntabwo ibyo bintu Akabeshya n'ibintu byose muri wawe abantu bameze gutya. Neza kuko banyumvira nk'icyo kinyoma ngo ngiye ngo namubwiye niruka nkagwa ku giti. Ubwo nyine ubwo wari guhita witaba busizone. Umunsi wawe wari kuba wageze. Ntabwo byari byabaye. Nese kubuceceka byabaye ariko buceceke barimo barambeshyera, barimo ceceka. Ose genda bishehe mwana. We Bruno, Karaye muyobo. urakomeza kuvuga urambona. Iyi nama ninjye nayitumije, ninjye nayiyoboye, nta mpamvu yo gukomeza guhakana ibyo bakurega. Ntabwo umuntu umwe yakurega ibintu unakurege bibe ari ibintu babipanze se. Wenda bangambanira. Bakugambanira wowe, bakugambanira n'ibindi. umudugudu wose uramuzi. Icyo nicyo kintu. Nuko se dufite ibiti. Mugira ibiteye ko duturanye, amaronji y'abandi do muyobozi. Ya masambu duhetse kugwara ruguru amaronji dufite. Bruno, Muyobozi. Bruno, ndashaka ko uhindura imyitwarire. Yego mba ndi kurengana. Ibintu Yazamuye ikibazo cy'amaronji. Rero ibi bintu ntabwo biba bikwiye, kubera ko njyewe njya gupanga ino nama nuko narinzi yuko iriya tariki byanga byakunda habaho abantu babeshywa kandi bikabagiraho ingaruka. Ntagiye kure kanjye iwanjye barambeshye bingiraho ingaruka, ariko nyine tuza kubikemura birarangira. Bituma nzana iyo ngingo mu nama bitewe n'uko nasanze hari abandi bantu badashobora kwihanganira
kubeshywa nk'uko njyewe byambayeho. Sasa rwose mwa bantu mwe twirinde ikintu cyo kubeshya, kuko iriya tariki ushobora kubeshya umuntu, ushobora kubeshya umuntu ku itariki ya mbere z'ukwa kane ugasanga bikurijemo ikintu kibi kitari giteganijwe, sibyo? Sasa rero numva nta bintu byinshi twari dufite byo kuganira uretse iyo ngingo. Murabizi ko byinshi tubiganira. Iyo ngingo niyo nagira ngo mbazanire muyumve, munayirinde, muzirinde abantu bababeshya, kandi n'umuntu uzababeshya mujye mutekereza kabiri nk'abantu bakuru, sibyo? Rero nk'umudugudu tuba tubareberera, kuko ni mwebwe mutungo dufite nk'umudugudu, sibyo? Ibintu byose twakora tutabafite ntaho twagera, kandi murabizi umudugudu wacu utera imbere buri munsi uko bwije n'uko bukeye. Rero mureke ntabatinza dusoze inama. Urumva nyine, mureke dusoze hanyuma musubire mu mirimo yanyu. Muyobo ni nabyo kuko abantu barambiye n'amaronji yanjye yarashize ngire njye kuzana ariko umuntu ugira umwideho. Uyu muntu we tugiye kureba uburyo tumutwara. Muyobo njye ndimo ndarengana, nanjye ugire ubikurikirane. Oya, ugomba kwihugura nawe ukamenya ko mujye mumbabarira, mujye mumbabarira ntimukandengane. wasanga agiye kubeshya abantu. hanyuma mukore neza imirimo iteza inyungu igihugu.